ndabashuhuje bakunzi ba Technology TV official. Reka nongere mbasuhuze nkuko nari nabibasezeranyije yuko uyu munsi cyangwa igihe inkuru iramara kutugeraho nanjye ndabibagezaho. Nje kukumvisha amajwi ya Ishimwe cyangwa Ishimwe avugana na Miss Muheto Divine bavugana ku by'akazi kabo. Okay, mu buryo bimeze ubundi iri rushanwa rikurikirwa n'abantu benshi cyane ariko kuko hari abantu benshi barikurikirana mu bihugu bitandukanye nk'uko inkuru yaje ivuga ngo irushanwa rya Mista ni rimwe mu mwakurikiranwa cyane ariko noneho aka kanya nje kukumvisha amajwi yagaragaye Miss avugana na Ishimwe Diadone. Dore uko byagenze. Amajwi bikekwa ko ari ayashimwe aganira na Muheto begukanye ikamba rya Miss Rwanda. Biravuga ko nyine ngo aya majwi basohoye ari ayanuza ari ayashimwe Diadone avugana na Muheto Divine wegukanye ikamba rya Miss Rwanda. Yumvikana amwibutsa uburyo yamurwaniye ishyaka ngo akunde ahiga abandi bakobwa. Yari arimo aramwibutsa uburyo yamurwaniye ishyaka kugira ngo ahiga abandi bakobwa akamwibutsa amubwira yuko ari we wabikoze byose kugira ngo abe Miss Rwanda. Kandi ikindi nanone yavuze ngo yumvikana amwibutsa uburyo yamurwaniye ishyaka ngo akunde ahiga abandi bakobwa akamusaba kubyibuka. Mbese ubwo yari arimo aramubwira kugira ngo abyibuke no kubizirikana nawe akamwitura akamuha ibyishimo. Uwo ni Ishimwe Diadone wari urimo uravugana na Muheto Divine ari we Miss Rwanda wa 2022 uyu mwaka. Yari arimo aramubwira ngo umenye ko ari njyewe wabikoze kugira ngo ube Miss Rwanda, kugira ngo uhiga abandi bakobwa ni njye wabikoze, none nawe ugomba kubizirikana nawe ukanyitura ukama kubyishimo yamuha. Namwe murabyumva muri abantu bakuru. Bitewe n'aya majwi hari abatangiye gutekereza ko abategura Miss Rwanda ari nabo bagenaga uwegukana ikamba uwo badashaka agataha yimyiza imoso. Bakomeje abantu benshi bavuga ngo n'abaturage baravuze bati bisa na ngo yuko abantu bategura Miss Rwanda ari bo bagena umuntu ugomba kuba Miss Rwanda. Uwo umuntu bashaka bamuha pasi agakomeza, ariko uwo badashaka ngataha yinyiza imoso. Mu makuru yagiye tugeraho hari ababyeyi bamwe bavugaga batangiye kugira akangonoma bavuga ngo ubu tuzongera kohereza abakobwa bacu nta mubyeyi n'umwe ngo uzongera kugira ishyaka ryo kuva ngo reka nohereze umukobwa wanjye ajya muri Miss Rwanda. Wapi, bose bamaze kuvuga ngo njyewe nta mukobwa wanjye nzongera kohereza agiye kujya muri biriya bintu. Nawe ubitekereje neza ukabunga ibintu birimo biraberamo n'induru irimo iratangwa, induru irasakuza muri iri rushanwa. Icyo ndimo ndabasaba rero, urumva
urumva ukuntu bimeze ngo ishimwe diadoni yavuganaga na divine yari maramwirutsa ayo ibyo bavuganye ndetse banumvikanye iperereza ryacyakomeje gukora ariko nkuko nabibabwiye ikizaza gitangazwa cyose nzaza nyibagezaho rero ayo ni amajwi ya divine yavuganaga na shimwe amwibutsa ko agomba kuba kumuha ku byishimo bye kugira ngo amwiture ko ari we watumye aba Miss Rwanda ubwo ku byishimo nibyo kuryamana nawe ubwo rero nuko nguko bihagaze ndabakunda cyane wowe rero kuko iyi nkuru yaje ari ndende cyane twanze kwitangirira ku buryo ahantu byagiye bitangirira icyo nashaka kubumvisha yari aya majwi nashaka kubumvisha ntago nashatse kubasobanura ku buryo Miss Rwanda yatangiye byose oya ibyo byose twabishyize muri video ya mbere ok ubwo rero abantu benshi barimo baravuga ibintu bitandukanye ariko ibi bintu abantu benshi hari kwibazwa ko bikorwa na Miss Rwanda biza ngo biza gukomeza abantu benshi hari kwibazwa ko uko ibikorwa bya Miss Rwanda biza gukomeza nimba bazongera gutora aba Miss Rwanda nimba batazongera kubatura nimba wumvishe n'ukuntu n'abaturage nabo cyangwa ababyeyi nabo bavuze ko batazongera gutanga abana babo ubwo rero reka dutegereze nanone ikindi gisubizo kirava mu iperereza ndabakunda cyane kintu twa Mwisige David yego reka tuzasubira ubutaha ndagushimiye cyane iyo warebye video yacu ikabirangiye ndimo ndagusaba kugira ngo ukore subscribe kuri iyi channel ya YouTube yitwa Technology TV Official kuko hari amakuru menshi uzaza uhasanga n'inkuru tugiye gutangira ngo uko nagiye ikuzimu hari inkuru tugiye gutangira ndagira ngo ukore subscribe ntizagucike icyo musa rero kora like subscribe handitse umutuku no kunzogera kugira ngo igihe cyose dushyize ikiganiro ujye ukibona bye.